ntabwo ndi buvuge kuri indi jambo iryo ryo ryose, ndavuga kuri indirimbo ya 45 ngo iby'Imana ikora biradutangaza, iby'Imana ikora biradutungura. Nta n'uwabimenya uko biri, ngo ariko icyo nzi nuko iby'Imana ishaka, ngo iby'Imana ishaka nibyo nkwiriye gukora. Muri kumva ariko mu buzima bwa buri munsi bwacu uko tubayeho, buriya iyo umuntu agenza nk'uko ugenza mu bicuti, iyo umuntu yitwara nk'uko ubishima mu binshuti kandi uramukunda, buriya umuntu uje mu buzima bwawe ari kontere nawe umugendera kure. Buririmbye yari yuzuye umwuka, yari yuzuye umwuka ngo iby'Imana ishaka nibyo nkwiriye. Mwene data, ushaka kugenda uko Imana ishaka, ariko wazi neza ngo ko ari ibyo akwiriye gukora. Reka mbabwira akantu kamwe, minota 5, ko sijya mwigisha uyu munsi. muzi ko impamvu ngiye kubabwira ngo iyo ukora iby'Imana ishaka, afe tubasha kumenya buri jambo ryose rije mu maso yawe. Muzi ko umukozi w'Imana tuzi ubwiriza hano ashobora kuza akakuyobya. Umukozi w'Imana mushobora guhurira mu nzira akakuyobya, kandi uzi ko ari umukozi w'Imana. Ariko iyo ukora iby'Imana ishaka, Imana irakubwira ati oya, uretse no. Byarabaye henshi. Umugabo Imana yatumye mu gihugu sinibuka, iramubwira ngo nta mazi ugomba kunywayo, nta n'ibiryo ugomba kurirayo, nta na kimwe, kandi n'inzira yahakugejeje nusubirayo uca ahandi hantu. Umugabo arabyumva, wundi nawe aramubwira ngo umva wa mugabo we, ngo nanjye ndi umukozi w'Imana, ngo none rero ngo ntabwo wagenda udafashe ikintu na kimwe. Yumvise ko ari umukozi w'Imana, araturuna bajya gusangira. Bamaze gusangira niwe wamugaburiye, arangije aranamuhanurira, aramubwira ati ubu rwose mbonye upfuye. Agisohoka gato gusa intare iramunigaguye, intare iramutsinda aho ngaho, ntiyamuryaho n'akantu na kamwe. Nicyo kintu nshaka kugira ngo twumve hano, gukomfete gukora iby'Imana ishaka. Iyo ukora iby'Imana ishaka ntabwo uba trompe na rimwe, oya, ntibibaho. Kubera kugenda muri la volonté de Dieu, il y a personne qui peut te tromper, même si c'est le serviteur de Dieu. Muri iyi minsi ya nonaha twe turi gukora ubushake bwa ba pasiteri tutiteye ku bushake bw'Imana. Ubushake bwa pasiteri nibwo bukora, ubushake bwa pasiteri, ubushake bwa bishop, ubushake bwa reverandi, ubushake, ariko ubushake bw'Imana uzabukora ryari? ngo ariko ibindi sinabimenya uko biri, ngo ariko ngo iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora.
buriya ibya bishop banza bipimisha ijambo, ibya pasiteri banza bipimisha ijambo. Reka mbabwire, tuzatungurwa cyane twibwira ngo turi gukorera Imana ariko tudakorera Imana. Oui, on va quand Jésus va arriver, on va être surpris. On croit qu'on servira Dieu alors qu'on ne sert pas Dieu. Iby'Imana ishaka. Iyo uba mu by'Imana ishaka n'ubuzima, c'est la vie. Yo, quand tu fais la volonté de Dieu, c'est la vie. Parce que c'est lui qui donne la vie. C'est lui qui te donne le souffle. Alléluia. Amen. Imana ibaha umugisha. Ariko ndashaka mbabwire ngo hahirwa uba mu bushake bw'Imana, ukora ibyishaka. Yesu yaranabivuze. Reka mbabwire, tu peux parler Jésus partout, mais sans faire la volonté de Dieu, ça s'égare zéro. Et parler Jésus, il est beau, Jésus, c'est le roi des rois, tout ça, c'est des... Mais faire la volonté. Jésus a dit, si vous m'aimez, vous allez respecter ma parole. Ngo ariko icyonzi umuntu ariko urumva ukuntu aciye bugufi, ngo ariko icyonzi cyo ngo si n'ibindi, ntabwo navuga ni hano hambere nashatse kuvuga gusa ngo ariko icyonzi nuko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Nta orgueil, il y a même pas orgueil dedans. Hein? Le chanteur, il était déjà humble. Iby'Imana ishaka nibyo nkwiriye gukora. Alléluia. Uyu muntu yashakaga ubushuti n'Imana, uyu muntu yari afite connexion n'Imana. Urumva ibyo washaka yarabiretse. En fait, ses besoins c'était à côté, il veut faire la volonté de Dieu. Uyu munsi nukora iby'Imana ishaka, ndakubwiye ngo irarari wawe. Uyu munsi nukora iby'Imana ishaka, irarari wawe. Muzi, reka mbabwire ikintu kimwe. Umuntu akunze kumva ijambo ry'Imana akajya kuri discutaho. Écouter la parole de Dieu, tu commences à discuter sur la parole de Dieu. La parole de Dieu, c'est indiscutable. Je vais vous donner un exemple. La parole de Dieu, je peux le enseigner ma façon. Et vous aussi, si vous enseignez la même parole, vous allez enseigner dans une autre façon. Alors que tout, en fait, c'est différentes personnes, mais ça aide tout le monde. En fait, ijambo ry'Imana ndaryigisha uko ndi, n'undi aryigisha ukwe, n'undi aryigisha ukwe, n'undi aryigisha ukwe, kandi nta kosa ririmo. Rifasha buri muntu wese. Aza rikagufasha ukwawe, nawe rikamufasha ukwe, n'undi ukwe, ni ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana uko uryumvise ntabwo diskita. Ntabwo diskita, ntikorwaho Imana. Ariko umuntu atangira ngo urumva ngo byari bya kera, les années 80, maintenant on est 2000. Ntabwo la parole de Dieu ça change pas à cause de l'année. Ariko iby'Imana ishaka, igihe cyose nibyo ugomba gukora. Mwasirimuka, mwakena, mwaba mu mujyi, mwaba mu giturage, ntabwo
ugomba kureka ibyo Imana ishaka. Iyo umaze kumenya neza ko ibyo ishaka ari byo ukwiriye, uzi impamvu ubu twese ubu turabavandimwe hano. En fait, on est des frères, des sœurs en Christ. Kubera iki se? En fait, on est des frères, des sœurs à cause que, en fait, kubera ko duhuriye ku kintu, duhuriye kuri Kristo. En fait, c'est Christ qui nous met ensemble. Si on est dans le Christ, on fait la même chose. Si quelqu'un de nous, il fait au contraire de nous, il va sortir ou nous va sortir. Uri kumva ko kana? Igihe cyose umuntu akora ibijyanye n'ibyo ukora mu bicuti, kandi muragendana, kandi murakundana, kandi murasangira, kandi mu abavandimwe, bigakura. Niyo mpamvu yuko ari iby'Imana ishaka. Uri muri connection, uri mu nzira nziza. Iby'Imana ishaka. Imana ibaha umugisha. Imana